Kuri mikoro Ben na Darasi batubwira ngo "Weka maneno, acha mcheza muziki." Rudi utotoni, usipotembea utapigwa mgongoni. Narakubwiye ngo ibintu byose kuri iyi nshuro ni fire. Mata. Jado Max can subscribe, impano nziza, tujye tubana 5 kuri 5. Naota mapembe, ongeze mkia. Ndota ntembera. Beep tunakupigia. Let me make one thing clear. Bra bra bra, staki kusikia. So simba, so chui, so mama. Yangu inatosha kujigamba. Na sina maneno ya kwenye kanga. Abantu bose aka ngaka nk'abatuye, abantu bose bajya badukurikira kuri YouTube channel Impano Nziza, cyangwa nitunayihindura tuzababwira, nta kibazo. Chubida ya wanga, funga mkanda, kaza na kamba. Iyi ngo vuga. Fuata nyayo uchane msamba. Pasua miamba, pasua anga. Tunasemaga chambua kama karanga. Ngo nase naravugaga ngo ni ibiryo dash dash. Acha maneno, weka muziki. Ukiwa sad, ukiwa happy. Indirimbo irahawe, ngo ureke amagambo maze ngo uceze umuziki. Acha maneno, weka muziki. Reka amagambo, ubyine umuziki. Penda na ukitaka kucheza, cheza muziki. Ubundi hariho ikintu utumvamo shadata, ibirimo mba ntazi. Kukimbia na una break. Ngo nahita ntembera njya imbere nihuta. Bongo, bongo kwa tabu break. Umugongo umeze neza sana. Make. Watch yourself, sije ukajiconfuse.